rero umwepiskopi itorero Anglikani ry'u Rwanda mu kiruhuko cy'izabukuru, nkaba rero nararuhukiye muri paruwasi yacu ya Gitarama muri diyoseze yacu ya Shyogwe. Imana iduhane umugisha. Murakoze cyane. Reka rero pastor akomeze gahunda ariko abagenzi batindana. Murakoze. kandi uzareka abandi bagabo bose
rwose ubane nawe wenyine iminsi yose muzamara ku kigo mwemenya rwose cyane barishimye rwose none turagira ngo turebe ubuhamya umuryango wa Sabine nabo baze badukorera ikimenyetso tubabwira kuko nabo baba ari abahamya kuko batanze umugeni. yewe Bwirengere Cedric ndemera mu izina ry'umuryango yuko ko bishingiye Israel. Murakoze cyane nabikoze nishimye kandi nanjye ngira umunezero bishimira ko n'umuryango urimo kuhagurisha. Reka muri kano kanya tubasabe mube muruhutse muri ibyo byishimo muruhutse, hanyuma twakire kare imirimo tubasabye ko dukorera dusomera ijambo ry'Imana kandi akirangiza tunakira ku mubyeyi wacu bishop nawe kutugezera ijambo ry'Imana. Imana mu gitabo cya Yobu igice cya 22 duhereye ku murongo wa 22 tugeze ku murongo wa 24. Yobu igitabo cya Yobu igice cya 22 duhereye ku murongo wa 24 tugeze ku murongo wa 24. Dusome mu izina rya Yesu. Avuga ngo ndakwinginze wemere amategeko ava mu kanwa kayo n'amagambo yayo uyashyire mu mutima wawe, nugarukira ishobora byose ugashyira gukiranirwa kure y'urugo rwawe uzakomera, ute ubutunzi bwawe mu mukungugu n'izahabu ya ofiri uyite mu mabuye yo mu masumo, maze ishobora byose izakubera umutunzi n'ifeza y'igiciro cyinshi. Nibwo uzishimira ishobora byose ukerekeza amaso yawe ku Mana, uzayisaba nayo izakumvira kandi uzayigura ingingo yawe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Twakira ijambo ry'Imana kandi twakira umukozi w'Imana twumva Imana. Abahungu 7 n'abakobwa 3 kubura ubutunzi bwe bwose yari yararuhiye igihe kirekire, kandi no kurwara ibishyute bibi ku mubiri we, ku mubiri wose ubworo bw'ikirenge kugera rero ibihorihori, agasigara yishimisha uburyo yicaye mu ivu. Elifazi yakurikije imitekerereze y'igihe cye y'uko abanyabyaha aribo bahuraga n'ibyago n'abakiranutsi bakabona umugisha, yahamije Yobu ibyaha, amubwira ko ibyaha byari byamuteye ibyago yahuye nabyo, kandi amugira n'inama ya gicuti yo kugarukira ishobora byose, agira ati nugarukira ishobora byose ugashyira gukiranirwa kure y'urugo rwawe uzakomera.
mwabibonye rero muri Yobu 22:23. Yobu mu gusubiza Elifazi yamubwiye ko ibyamubayeho atari ibyaha byaturutse ku byaha bye, ahubwo ari ibigeragezo byaturutse ku Mana ye. Yabivuze neza agira ati, ariko izi nzira anyuramo nimara kungerageza nzavamo meze nk'izahabu. Yobu 23:10. Dushatse rero kumenya imyifatire Yobu n'iy'umugore we imbere y'ibigeragezo by'Imana yabo, dusanga ko umugore wa Yobu kubw'agahinda kenshi ari igihe yageze ava ku Mana mu mutima we no mu bitekerezo bye, abigaragaza abwira umugabo we Yobu ati, mbese n'ubu uracyakomeje gukiranuka kwawe? Ihakana Imana wipfire. Sanga muri Yobu igice cya 2:9. Yobu yashubije umugore amubwira ko uko byamera kose atazava ku Mana ye. Yamubwiye agira ati, uvuze nk'umwe wo mu bagore b'abapfapfa. Mbese twahabwa ibyiza mu kuboko kw'Imana tukanga guhabwa ibibi? Yobu igice cya 2:10, igice cyaho cya 1. Umuntu wari uhari Yobu babivuga atanze ubuhamya akurikije ibyo yabonye byose kuri Yobu, agira ati, muri ibyo byose nta cyaha Yobu yacumurishije ururimi rwe. Yobu igice cya 2:10, igice cyaho cya 2. Dukurikije uko ibigeragezo byo mu rugo rwa Yobu byarangiye neza, dusanga ko umugore we Yobu yimenyeho ubupfapfa yagize, maze agarukira Imana, agarukira n'umugabo we, amufasha uko ashoboye kose, maze birangira Imana ibishimiye bombi, ibahira bwa nyuma kuruta ubwa mbere, ikiza Yobu ibishyute bye byose, iha umuryango ubutunzi bwinshi bw'ukuri buruta ubwa mbere, ibashukisha abahungu 7 n'abakobwa 3. Ibaha n'umugisha wo gupfa bashaje bageze mu zabukuru. Bene data muri Kristo Yesu, ubuzima bwa Yobu n'ubw'umugore we budufitiye inyigisho mu kubaka ingo zikomeye. Rero no gushima Sabine na Israeli batoranyije uriya murongo, bigatuma tuvuga ku rugo rwa Yobu n'umugore we. Kubaka rero ingo zikomeye, turabona inyigisho nyinshi muri iki gice, nako ba Yobu tutiriwe tuvuga ngo ni muri uriya murongo gusa. Izo nyigisho rero zidushoboza kubaka ingo zidashobora guhungabanywa n'ibyago n'ibigeragezo. Ibyago rero mubyumve neza, n'ibyo akenshi umuntu aba yagizemo uruhare, cyangwa ibyo atagiramo uruhare ariko biturutse ku bantu. Ibigeragezo biva ku Mana. Ingo rero, niba dushaka kubaka ingo z'umugisha, turebe zimwe mu nyigisho zikubiye muri urugo rwa Yobu, maze tubisigire izacu. Uyu munsi ndasaba rero abashyingira kuba maso, kuko Sabine na Israeli bo bari mu bindi, ariko Imana ishimwe ko haje ikoranabuhanga, bari bufata amajwi n'amashusho, azabibaye bamaze gutuza bongera imisomere. Inyigisho ya mbere irimo nuko Satani yanga ingo cyane, agahora agerageza kuzisenya nk'uko yabikoreye urugo rw'abakurambere bacu Adamu na Eva, ariko akabigeraho igice kuko Imana yatabaye. Kandi yanga ingo nk'uko yabikoreye
urugo rwa Yobu n'umugore we, maze urugo rwa Yobu kamutsinda burundu ntabigereho. Turasabwa rero kwima Satani intebe mu ngo zacu, mu mitima no mu bitekerezo byacu. Inyigisho ya kabiri ni uko Imana ikunda ingo cyane ariko ikanazigerageza. Ntazagire rero bigira ikibazo Imana yamugerageje ahubwo ajya kwigira kuri Yobu. Turasabwa rero ko Imana intebe mu ngo zacu, mu mitima yacu no mu bitekerezo byacu. Twaramuka tuguye mu cyaha tukagira ubutwari bwo guca bugufi tukakihana, tugasaba Imana imbabazi na mugenzi wacu twagikoreye, tukagarukira ishobora byose, maze igakomeza kutwubakira ingo zikomeye, ingo z'umugisha. Nta ngo rero zikomeye ziterwa no ko abazirimo batagira ibibazo, badakubitana amahembe. Oya, ingo zikomezwa n'uko bazirimo bagira ubutwari bwo guca bugufi bakihana iyo bakoze ibyaha. Hanyuma kandi hakaba no kubabarirana. Inyigisho ya gatatu, nituramuka duhuye n'ibyago cyangwa n'ibigeragezo cyangwa duhuye nabyo byombi, turasabwa kugira ubutwari bwo kubirenza amaso tugatumbira ishobora byose, tukabirenza imitima n'ibitekerezo byacu, maze tugatagira ishobora byose, tukabisaba imbabazi n'imbaraga zo gusaba imbabazi bagenzi bacu mu buryo bwiza bwo gusaba ibyangiritse. Igituma ingo zacu zisenyuka kenshi ni uko dukunda kugira icyaha bita cy'ubugabo, ugasanga ukoze icyaha ntashaka kukireka. Umugabo ngo amafuti y'umugabo nibwo buryo bwe, umugore nawe akavuga ngo umukobwa warugize burya na burya ngo ntabwo avugirwamo. Njya numvaga abakobwa b'iwacu bavuga ngo abakobwa basinga ntibavugirwamo. Umva nawe, ubwo ntihabuze n'andi moko, indi miryango itavugirwamo. Ibyo rero bikwiye gucika mu izina rya Yesu. Noneho hakaba kugira ubutwari bwo gusaba imbabazi umuntu yaguye mu cyaha aho kugitsimbararamo. Inyigisho ya kane ni uko umwe mu bubatsi urugo ntabatwa n'ibyago cyangwa n'ibigeragezo cyangwa na byombi, uwo bashakanye basigaye azamugirira neza nk'uko umugore we wayoboye yamufashije ndetse n'abariya bagenzi be, maze akamuhumuriza, akamufasha uko ashoboye kugarukira ishobora byose. Niba agahinda yagize karayimukuyeho, hari igihe rero uhura n'ibyago cyangwa n'ibigeragezo wagira agahinda kenshi ukava ku Mana. Akeneye rero umufasha mwiza ugufasha kuyigarukaho. Inyigisho ya gatanu ni ukumenya ko ikidutandukanya n'Imana ari icyaha. Mwabonye muzasoma igitabo cyose cya Yobu muzasanga ko ntiyigeze avuga ko atari umunyabyaha, ariko ntiyakoraga ibyaha, ahubwo yageragezaga iteka gukiranukira Imana. Bituma afasha n'umugore agarukira ishobora byose, kandi afasha n'abariya bagenzi be fata nk'intwari zidasanzwe, kuko bavuye mu ngo zabo bana nawe kuva igihe bamenye yuko yagize ibyago kugeza igihe ibyago bye byashize. Muzasome mwitonze, muzasanga ari inshuti zidatenguha. Inyigisho ya gatandatu nako ikidukura gutandukanya n'Imana n'icyaha, kandi tukamenya ko inzira yo kutugarura ku Mana ari ukukihana. Muzi ko Adamu na Eva bakuwe imbere y'Imana mu bwami bwayo
muri Edeni muri paradiso ni icyaha. Yesu yaje kutubwira ngo mwihane kuko ubwami bwo mu ijuru buri hafi, kutubwira ngo rero nitwihana ibyaha tuzahita twinjira, nicyo kizatwinjiza mu bwami bw'Imana. Si ubundi buhanga, si ibindi byaha twakora, ni iyo nzira itugarura umusabane n'Imana. Inyigisho ya gatandatu ni uko mu rwego rwo kubaka urugo rukomeye dusabwa kwirwanyamo imitekerereze ishingiye ku muco karande nk'iyo Elifazi yari afite, maze tukayisimbuza imitekerereze ishingiye ku muco w'Imana dusanga mu ijambo ry'Imana, cyane cyane mu Itangiriro igice cya mbere n'icya kabiri. Kugira ngo rero tugira ibyago by'ubwo wenda inyigisho itatambutse neza, ariko ni ukuvuga ngo iyo nyigisho itatambutse neza duhora tugwa mu kintu cyitwa umuco karande, noneho ugasanga n'utagombaga kukigwamo yakiguyemo. Nagira ngo rero mbabwire ngo abantu benshi twubakiye ku muco karande kuruta kubakira ku muco w'Imana, nicyo gituma ingo zacu zisenyuka. Umuco w'Imana rero muzasome neza, uboneka mu Itangiriro igice cya mbere n'icya kabiri. Hanyuma umuco karande ariwo muco wa Satani utangira uboneka mu gice cya gatatu. Muzahasome neza, uyu munsi ntabwo ariho kuhasoma, nuko no kubarangira, kugira ngo rero tumenye neza yuko tugomba kwirwanya n'ibitekerezo bishingiye ku muco karande, tukubagira ku muco w'Imana. Kandi mbabwire ngo nta gihugu na kimwe kitabayemo umuco w'Imana. Aho kuvuga rero ngo dushyigikire umuco karande, twavuga tuti dushyigikire umuco w'Imana mu Rwanda. Umuco w'Imana mu Rwanda tukaba ariho twubakiraho, tukaba ariho turata, ariho tuvuga. Umuco urangwa no kugira ishusho y'Imana, bivuga ngo kugira ishusho y'Imana no gukora ibyiza gusa. Umuco urangwa no kororoka, umuco urangwa n'imiyoborere myiza, umuco urangwa n'ubukungu n'ubutunzi bw'ukuri uhesha Imana ikuzo n'icyubahiro, ugahesha n'abandi n'ibidukikije umugisha. Umuco urangwa no kugira ubwenge bw'ukuri n'icyubahiro. Umuco urangwa n'ubusabane hagati y'abashakanye, umuco urangwa n'ubusabane bw'abashakanye n'Imana yabo, umuco urangwa no kugira ubugingo buhoraho abantu bakiri ku isi. Ibyo rero tubyubakishe imiryango yacu. Mu gusoza inyigisho ndagira ngo nsabe ababaye abahamya twese bo gusezerana amaboko bw'Imana, Sabine na Munezero Israeli, dukomeze ibyo twatangiye by'uko bari mu bitugu, dukomeze rero kubasabira kugira ngo urugo rwabo rukomere, ruyoborwa igihe cyose n'Imana ishobora byose. Nabo barubatse umuco w'Imana, umuco wubaka udasenya, kandi tubure tubifuriza no kugira urugo ruhire. Dusenga Imana. Imana ishobora byose, turagira ngo tugushime ko ari wowe watangije uturimo zacu n'ubusanzwe kuko watangiye none wasabye na Israeli kugira ngo ujye kuyobora uzabere urugo ruhire. Natwe ingo zacu tukuze umwuka wawe wera wubatse mbere, uduhereye ingo ziguhesha ikuzo n'icyubahiro. Tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen.
Munezero Israel akwemeye Imana Sabine kuba umugore wanjye dushyingiranywe mu tubana akaramata uhereye none mu mahoro mu byago ubutunzi no mu bukene urwaye cyangwa ubuzima nzajya mukunda no kuyakura kugeza aho wifuza gutandukanyiriza nkurikije itegeko ry'Imana ryera bikurahiye. Njyewe Uwimana Sabine ndakwemeye wowe Munezero Israel ko uri umugabo wanjye dushyingiranywe ngo tubane akaramata uhereye none mu mahoro mu byago mu butunzi no mu bukene urwaye cyangwa uri muzima nzajya gukunda ngushe neza nkumvira kugeza aho urupfu ruzadutandukanyiriza nkurikiza itegeko ryera ry'Imana bikurahiriye. Nami Imana murakoze cyane ubwa Israel na Sabine ni abana bakunda kandi barizeye kugira ngo bazabane bakundanye bagiye kubyerekanisha mugakorana impeta kuzitanga no kuzemera kwitanga no kwiyemera yese Nami Imana ibere urwibutso rw'urukundo bakunze n'urukundo bakunze no gukundana barinde tuzakubana umukoro rwose mukomeze uzeze kugira ngo uzabe kugisha muri byose Kristo umwami wacu. Mwambitse iyi mpeta ubahishije umubiri wanjye uhaye ibintu byanjye byose bivuze mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Mwambitse impeta mwubahishije umubiri wanjye muhaye ibintu byose bivuze mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Nyuma nagira ngo sabe n'abandi bapasiteri bari hano baze dusabe abana bacu abapasiteri baze. Abantu bose turagushimira ko ari wowe utanga ubuntu bwose bw'umwuka kandi ko ari wowe ubugingo buhoraho nuko turakwinginze wohereze umugisha wawe
Israeli ndetse na Sabine abana bawe uyu mugabo ndetse n'uyu mugore abo dusanga umugisha mu izina ryawe yabo dusakara n'abana bawe mu isezerano abariko n'aba basoza indahiro barahiye n'isezerano basezeranye iyi mpeta itanzwe kandi ikemerwa iyo kimenyetso kandi abagabo kubihamya bajya babara iteka bafitanye urukundo n'amahoro none bose bakurikiza amategeko yawe yera tubisabye ku Yesu Kristo umwami wacu abo Imana yateranije hamwe ntihakagire umuntu uwo ari we wese yaba umubyeyi yaba umuvandimwe cyangwa se inshuti n'uwo ari we wese ntihakagire umuntu kuko Israeli ndetse na Sabine bahuje umutima ubashyingirwa gushyingirwa kwera kandi babihamije imbere y'Imana n'imbere yayo bagasezerana batyo kandi babyerekanisha gutanga impeta no kuyakira kandi bafatana mu ntoki kuko bafatanye ubugugu nicyo gitumye avuga nti aba uyu Israeli ni umugabo wa Sabine ndetse na Sabine ni umugore wa Israeli washyingiwe tubivuze mu izina rya Data twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka wera Imana Data twese Imana Umwuka wera ibaha umugisha ibakize kandi barinde Uwiteka abagira imbabazi abarebana urukundo abiza umugisha yose y'umwuka n'umuntu kugira ngo uburyo buzabana bukiri muri ubu bugingo buzature mu gihe kizaza umwaka ubugingo buhoraho reka twese dufatanye isengesho rya Data wa twese Data wa twese wo mu ijuru Data wa twese wo mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ibyo ukunda bikorwa mu isi nk'uko bikorwa mu ijuru uduhe none ifunguro rituko bukeye utubare ibyaha byacu nk'uko natubara tugira ntuduhane mu kutwoshya ahubwo dukize umubiri dukomeze dusenge Mana ya Aburahamu Mana ya Isaka Mana ya Yakobo uhe umugaragu wawe Israeli n'umuja wawe Sabine bamugisha ube mu mitima yabo utazaza mu bugingo budashira kugira ngo baziga mu ijambo ryawe ryera bikabagirira akamaro bazabisohoreshe ibyo bakora mwami wacu barebana imbabazi uri mu ijuru waho umugisha kandi nk'uko bari bayakora na Sara umugisha babanezeza cyane ariko wemera kumuha uyu mugaragu wawe Israeli ndetse n'umuja wawe Sabine kugira ngo bitondere ibyo ushaka bari barindwa neza n'amaboko yawe bakomeze gukundwa nawe iminsi yose bazahora bakiriho tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu mwami imbabazi Data wa twese wo mu ijuru tuzi ko ari impano yawe y'ubuntu ko abantu babwira turakwinginga ufashishe umugisha wawe aba bantu bombi Israeli ndetse na Sabine babyarana abana bakundanye urukundo ruva aho uri ari abanyakuri babona uko bazatoza abana babo ingeso nziza za Kristo bagushimisha kandi bakwanisha tubisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu Mana turagushimira ko waremesheje imbaraga zawe zikomeye ibintu byose ari nta kintu wabereye ibintu kandi maze gutunganya ibindi wategetse ko umugore akomoka ku mugabo waremwe mu ishusho yawe ubateranya hamwe wigisha ko kizira rwose gutandukanya abo wateranije hamwe gushyingirwa Mana turagushimira ko wejeje umwana washyingiwe ukagira icyitegererezo cy'umwana wa Kristo n'itorero rye mu buryo bw'umwuka nukurebana imbabazi uyu mugaragu wawe Israeli ndetse n'umuja wawe Sabine kugira ngo uyu mugabo akunde umugore we akurikiza itegeko ry'ijambo ryawe nk'uko kandi Kristo yakunze umugeni w'itorero rye akamwitangira bikunze ari kwiyakura k'umubiri we kandi uyu mugore Sabine agerekana urukundo n'ineza asohoza isezerano yasezeranye n'umugabo we Israeli agiye
amwumvira akurikiza abagore bera bubaha Imana yoroheje yitonda ari umunyamahoro nyagasani ubahe n'undi umugisha baravuga ngo bidashira bisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Imana ishobora byose mbere yaremye ba sokuruza Adamu na Eva irabeza irashaka gushyingirwa kwera isuke kuri umwe ubuntu bwayo busesekaye ibeze kandi baho umugisha uburyo bukoresha imitima yanyu ibinezeze kandi mubane mukundana urukundo rwera iminsi yose muzabona Yesu ashimwe Yesu ashimwe izuba Good
tugushimiye kandi rituro rimitse mu nzu yawe umuntu wese urambuye ikiganza umugisha wo gutanga hejuru umugisha utaguhabwa ngo ube umugisha mu ijambo ryawe kandi niko tubyizera bose roho umugisha mu izina rya Yesu kandi abatabica icyo batanga nabo baremere babone icyo kujya bazana mu nzu yawe mu izina rya Yesu gusa nitwizeye bakoze
murakoze rero kandi bayizamure bayoboke n'abari ndagira ngo harimo mu rusengero dufatanye dushimira Imana kuko ugenze neza dushimira abakozi b'Imana badufashije namwe mwese mwaje mwiha amashyi dushimire Imana turaza gusohoka rwanda n'ubundi dufasha kuza mu bibazo urukundo rwawe waremanye abana bawe Israeli ndetse na Sabini baremana urukundo rwiza kandi rwinshi rukomokaho urabakosa banyuza muri byinshi bitandukanye cyane cyane kubazo by'umunsi buri munsi tuzaterana mu cyane n'ibihano by'umuntu wubakira ubworoheje n'andi cyubahiro bahe gukundana nk'uko bikwiye barimo Satani n'ibyo byose kandi turasabira ngo buri wese arabizabiro turasenga rero zose izubatse neza izubatse nabi izifitanye ibibazo bazere igisubizo reka rero nuko amahoro Imana itanga abantu bose yakwibwira kandi imirimo imitima yanyu turamushobora kubona umwami wacu Yesu Kristo kandi umushahara wa Data Umwana kandi Umwuka Wera ubane n'ubwami bw'Imana no kuziteka byose. Sırayı, buraya abi, sırayı. cyane mwishimye none mwiruka kujya mu modoka telefone umwanya w'amafoto wanyu urageze murabizi nawe uridinze ifoto y'amafoto y'unuye bakuyeho